Mwongere Imana amashyi. Murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Turasoma Itangiriro gice cya 18. Ndasoma umurongo wa 13, nsome n'uwa 14, nongere nsome ku gice cya 21, nsome umurongo wa mbere ngeze ku murongo wa 4. Turongera dusome mu bitabo bya Mose n'ubundi mu gitabo cyo kubara. Turaza gusoma ku gice cya 27, naho turasoma imirongo mike dusoreze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, aho turasoma umurongo umwe muri Luka igice cya mbere ku murongo wa 34. Iyo mirongo niyo turifashisha kugira ngo twumve icyo Imana ivuganye natwe muri uyu mugoroba. Yesu aduhana umugisha. Amen. Itangiriro 18 ku murongo wa 13 haravuze ngo, Uwiteka abaza Aburahamu ati, niki gisekeje Sara? Akibaza ati, nukuri koko nzabyara nkecuye? Hariho akabazo. Hari ikinanira Uwiteka se mu gihe cyashizweho? Iki gihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho, Sara byare umuhungu. Tuvuge ngo amen. 21 igice cya 21 ku murongo wa mbere avuze ngo, Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije. Sara asama inda ya Aburahamu ashaje, babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze. Aburahamu yita umuhungu yabyaye Isaka, uwo yabyaranye na Sara. Tuvuge ngo amen cyane. Kongere dusome kandi mu kubara igice cya 27. Kubara igice cya 27 dusome umurongo waho wa 5 tugeze ku wa 8. Haranditswe ngo, maze Mose ashira Uwiteka urubanza rwabo. Uwiteka abwira Mose ati, aba bakobwa ba Selofohati baburanye iby'ukuri. Ntuzabure kubaha gakondo muri we bene wabo wa se, uzatume baragwa gakondo ya se. Kandi ubwire Abisirayeli uti, umuntu napfa adasize abahungu, muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye. Tuvuge ngo amen cyane. Ndagira ngo dusoreze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Sinasoza ntavuze kuri Yesu. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya mbere ku murongo wa 34 haravuze ngo, Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Hari akabazo. Reka nongere nsome. Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Imana idufashe cyane. Mwakira ijambo ry'Imana. Turavuze ngo mwakira ijambo ry'Imana. Iyi mirongo yose dusomye ndashaka kuyihuriza mu ijambo rimwe. Shaka kugira topic ivuga ngo, ku Mana biracyashoboka. Ku Mana biracyagize gute? Ku Mana biracyashoboka. Ibintu byose ndi buvuge mpagaze aha bihuriye muri iryo jambo rimwe. Nutaha umenye ko muri uyu mugoroba muri iki cyumba cy'amasengesho cyo kuwa 3 uvuge ngo, Imana ivuganye nanjye ko ku Mana bikigize gute? Mwongere mugire ibiganza guki. Amazina nitwa Nshizirungu Emmanuel, ndubatse, mfite umudamu n'abana. Ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu Kristo w'umuhamagaro.
ndashimira Imana ko ngize umugisha wo kuboneka muri iki cyumba. Hano ntabwo twagiye dukunda kuhagenda cyane, ariko ku mubyeyi ni ku nshuti zacu. Abantu ba hano dukunze guhurira mu ivugabutumwa ndetse n'ahantu henshi hatandukanye, ariko natwe badutekerejeho. Imana ibadushize ku mutima kugira ngo uyu munsi tube umwe mu bagabura b'ijambo ry'Imana. Turashimira Imana rero ise umwami wacu Yesu Kristo, niyo yaduhamagaye uyu muhamagaro mubona duhagaze aha ni ukubera Imana. Turashimira kandi umushumba w'iri torero Bishop na mama Bishop nabo bafatanije kuyobora, ndetse n'uyu munsi muri iki cyumba baduhaye uyu mwanya ngo duhagarare hano tubaganize ijambo ry'Imana yadushize ku mutima. Ndagira ngo mbibutse ko abantu basenga muri iki cyumba cyo kuwa gatatu, ndashaka kugira ngo twibukiranye ijambo rimwe nshaka kubasangiza rivuga ngo gusenga kwiza ni ukwishingikiriza ku ijambo ry'Imana. Gusenga kwiza ni ukwishingikiriza ku ijambo ry'Imana. Abahanga mu by'iyobokamana bakoze ubushakashatsi bemeza ko iyo umuntu asenga atazi uko ijambo ry'Imana rivuga aba ameze nk'umuntu uburana atazi amategeko. Iyo umuntu asenga atazi uko ijambo ry'Imana rivuga aba ameze nk'umuntu uburana atazi amategeko. Iyo umuntu aburana atazi amategeko hari n'igihe yatsindwa kandi yari afite ukuri, ariko kubera atazi ingingo ugasanga aratsinzwe. Rero ijambo ry'Imana niryo ritanga umurongo w'isengesho. Ijambo ry'Imana niryo ukuramo ingingo yo guhagararaho imbere y'Imana ukavuga icyo ushaka ko Imana igukorera. Kandi gusenga ni nko kuburana. Ni nko kugira gute? Gusenga ni ukuburana, ukavuga uti sinshaka ibi bintu byanje, ndarambiwe, sinshaka ko bikomeza kuba gutya, ndashaka ko biba gutya. Umuntu yaburana niko avuga. Avuga ibyo adashaka, akagaragaza n'ingingo ituma atagira gute, atabishaka. Akongera kerekana uko ashaka kuba, akerekana n'ingingo imuhesha uko kuntu ashaka kuba. Gusenga rero nuko bimeze, kandi ndizera ko mugomba kubyumva. Ijambo ry'Imana rero nimwo harimo ingingo ziduhesha icyo dushaka kubacu. Haleluya. Bibiliya ivuze iyi nkuru ya Aburahamu. Aburahamu ni sekuruza w'abizera. Aburahamu ni sogokuruza wacu, ni sogokuru wacu mu bijaniranye. Niwe Imana yahamagaye. Imana ibonye itakigombye gutwara abantu bose bo mu isi ngo yitoranyirize ishanga ryera. Yahamagaye Aburahamu, niwe wakomotseho ishanga ryera, ubwoko butura ukwabwo, ab'Imana yaronse bakomoka kuri nde? Kuri Aburahamu. Ndagira ngo nihute mbabwire uyu Aburahamu. Aburahamu uyu nguyu Imana yamuhamagaye mu gice cya 12 mu itangiriro. Imuhamagara umuhamagaro ukomeye, imukura mu gihugu cy'iwabo, imwohereza mu gihugu atarazi. Kandi Imana imubwira ijambo rikomeye, iramubwira ngo nzaguha umugisha. Nzaguha iki? Umugisha. Amwe mu magambo Imana ivuga yihutira kubwira umuntu yahamagaye ni ijambo umugisha. Haleluya. Kandi turashimira Imana ko itavuga ibintu byose. Iyo ivuze umugisha haba hakubiyemo byose, ariko kandi mu mugisha Imana itanga, umugisha wa mbere ni uwo kuzayibona amaso ku maso, ni uwo kuzagera mu ijuru amahoro. Uwo ni wo mugisha wa mbere. Ibindi byose iduhera inaha mu isi tubisangiye n'abandi muri rusange. Niyo mpamvu Yesu yaravuze ngo ibyo musaba n'abisi barabisaba kandi nabo barabifite. Ariko ndagira ngo mbabwire ko dufite umugisha w'umwihariko wo kuzagera imbere y'Imana. Umuntu wese wicaye muri iki cyumba waje gusenga, ndagira ngo nkubwire ibindi byose wasaba, ariko ugomba gusaba Imana. Hari umunsi uzaba umwe, abaririmbyi bakunze kuririmba baravuga ngo nahinguka ku bicu, nahinguka ku bicu. Abantu benshi bazihisha, bazashaka iyo bihisha ntibazahabona. Ariko ngo mu gihe abantu bazaba bari gushaka iyo bihisha, twebwe tuzaba tuvuga ngo uwo twategereje agize gute? Uwo twategereje araje.
uwo twategereje araje. Bibiliya yaravuze ngo umuntu ufite ibyo byiringiro niyiboneze nk'uko uwo nawe agize gute aboneye. Imana nihabwa icubahiro. Haleluya. Aburahamu uyu nguyu Imana yamuhamagaye ari wabo muri Uri y'Abakarudaya. Uri wari umujyi utuyemo abantu benshi, ntabwo cyari igisambu gusa, nta nubwo bari batuye bonyine, bari abantu benshi. Ariko bisobanura ahantu Imana yaduhamagaye idukuye. Iyo twari turi bari benshi. Imana yadukuye mu byaha, hariyo n'abandi basigayeyo, ariko Imana iraguhamagara, irakubwira ngo ngwino, ikutungira agatoki iti hute genda. Ndagira ngo mbabwire ko imuhamagara yari ifite aho imuvanye, ifite n'aho imujyanye. Hari amagambo ageze kuri 3 Imana yabwiye Aburahamu. Yaramubwiye ngo va, irongera iramubwira ngo ja, irongera iramubwira ngo siga. Va, ja, siga, isoreza ku ijambo rivuga ngo nzaguha. Mwishimire ko Imana itanga. Nzaguha umugisha, nzaguha umugisha. Yari imubwiye ngo nave muri Uri y'Abakarudaya, iramubwira ngo nasige bene wabo, asige n'inzu ya se. Iramubwira ngo naje mu gihugu izamwereka. Imana yemera ko izamuha umugisha. Hari ibintu bigeze kuri 2 byagoye Aburahamu muri uyu muhamagaro we agitangira. Imana imuhamagara yari afite imyaka 70. Imyaka ingahe? 70. Imyaka 70 niyo yari afite. Yamuhamagaye atari umusiribateri, imuhamagara afite umugore witwa Sarayi, kandi nawe ntabwo yari yakitwa Aburahamu, yitwaga Aburamu. Umugore we yitwa Sarayi. Irababwira ngo nibahaguruke bave muri Uri y'Abakarudaya, bave mu gihugu cyabo, bave muri bene wabo, bagende mu gihugu izabereka. Aburahamu yagowe n'ibintu 2. Abo turi kumwe mugire gucya turebe ko turi kumwe. Ibintu 2 byamugoye, na n'ubu biracyagora abantu Imana ihamagaye. Ariko Imana izabidushoboza, kuko iduhamagara niyo kwizerwa, no kubikora izagira gute? Izabikora. Ibintu 2 byamugoye ngo ni amarangamutima yagize. Avuye mu gihugu cy'iwabo, Imana imubwiye ngo asige bene wabo, asiga abandi benshi, ariko ngo ajana n'umwana abereye se wabo witwa Loti. Nimwita umwana ntimugire ngo yari akiri umwana, yari umugabo. Loti nawe yari afite umugore, kandi ngo mu rugendo bagendanye, Loti we Aburahamu Imana yahamagaye ari we wari nk'ufashe vora. Aburahamu ngo nta mugisha yari yakagira wo kubyara, ariko Loti we yari yaratangiye kubyara. Urumva Imana iramubwiye ngo va mu gihugu cy'iwanyu, akivamo. Siga, va mu Bakarudaya. Aho kubasiga ajana nabo, ajana nabo. Yajanye na Loti ari umuki? Muvuge ngo Umukarudaya. Kandi muri kiriya gihe abantu bari bakiri bake, umuntu yarongoraga umugeni wo muri bene wabo. Ubwo n'umugore wa Loti yari umuki? Umukarudaya. Yabyara umwana akababyaye umuki? Umukarudaya. None w'Imana ngwibona Aburahamu aho kuva mu Bakarudaya, ahubwo yagendanye, akaba atakiri ku butaka bwo muri Uri. Yarahagurutse, akaba ari mu rugendo rujiye Imana ishaka kwaja. Ariko Imana yamureba ikabona ari hagati mu baki? Mu Bakarudaya. Imana kuko ari seriye, Imana ntishobora guhora yiya mu muntu nk'umuntu boneshereje. Imana ivuga rimwe ndetse kabiri, utabyitaho ikagucecekana. Imana yabonye ahagurukanye na Loti n'umugore we, ngo ibona muri urwo rugendo Loti yabyaye Umukarudaya. Arongeye umugore wasubiyeyo ntamaho, arongera akabyara undi Mukarudaya. Imana iravuga iti ariko si umugabo nahamagaye. Aratekereza, nari namubwiye ngo iki? Ave muri Uri y'Abakarudaya,
ave mu gihugu cy'iwabo asige. None dore yajanye nabo, ngo Imana iramucecekana. Imana iyo ibonye ibintu yakubwiye utari kubyitaho ngo ubikore, iragucecekana. Kandi Imana iyo igucecekanye ubura icyerekezo, iraceceka. Aburahamu ngo akomeza kugendana na Loti n'umuryango we, Imana iraceceka. Ngo ikabona Aburahamu nta nubwo abitekereza, ikabona n'umugore we Sarayi ntabyo abimubwiraho inama, ikabona mu byo bari gutekereza uwo mushinga nturimo, nta nubwo bari no kubimenya. Hari ibintu byinshi, niyo mpamvu dukwiriye guterana cyane. Abantu tubanana n'ababwiye ngo uko uterana niko utera imbere, uko usiba niko usigara, ariko uko usenga niko usobanukirwa. Uko uterana niko utera imbere, uko usiba niko usigara, ariko uko usenga niko usobanukirwa. Muyakome cyane na ya Yesu. Birangira urugendo rwabo barimo rutagira umubyizi. Birangira Imana yarabagaye mu mutima. Imana yikugaye, Imana irakugaya, ikakureka ugakomeza ugaterana, ikakureka ugasirimba, ikakureka ugakora imirimo. Yarakugaye. Imana ntari nk'abantu bakugaye bakagenda barakuganiraho n'abandi bantu. Imana irakugaye igaceceka. Ariko iyo uri umuhanga mu mibanire n'Imana, ugenda gumenya umugayo wose Imana ufite imbere y'Imana, ukagenda uwukuraho. Imana ntugatume kugaya rwose. Wenda abantu bakugaya kuko Mikali yagaye Dawidi ari kubyina, ariko ntibyagira icyo bimutwara. Ariko Imana yagaye Sawuli, iramugaya imwima umubyizi. Kandi Sawuli ari mu murimo, aba mu murimo, ariko Imana imwima umubyizi. Imana yikugaye ntigukura mu murimo, ariko ikwima umubyizi. Kandi Imana itaguhaye umubyizi, bisobanura ko n'ibihembo ntabyo uzabona. Sawuli sinshaka kumuvugaho, reka nkomeze nivugire kuri Aburahamu. Ariko Sawuli yakoze imyaka 38 akiri mu murimo, ariko nta mubyizi afite. Mu myaka 40 yayoboye Isirayeli afite umubyizi w'imyaka 2 gusa, ariko indi 38 Imana yari yatangaje, yabwiye Samweli ngo namugaye. Nagize gute? Tuzongere no kumuririra namugaye. Iyo Imana ikugaye ihita ikwima umubyizi. Kandi Imana niyo mukoresha mukuru. Iyo umukoresha kwimya umubyizi, isobanura ngo n'umushahara ntawe uzagira gute, tuzasohoka. Ujye ubimenya cyane. Ndagira ngo nihute mbabwire ya Aburahamu ko yamaranye na Loti n'umuryango wa Loti imyaka myinshi. Nayisomye ngo Imana yaracecetse ntakivuga, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, niko Pawulo abwiye Abefeso, kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi, aho yari yicaye mu ijuru iramutekerereza, iravuga ngo uyu mugabo ko ari we mukuru kuri Loti, akaba ari kubona yaramwometse, none bazatandukana bate? Kandi Aburahamu yarasumbye ubunyangamugayo Loti. Yumvaga bitashoboka umuntu bahagurukanye bavanye mu gihugu cy'iwabo batandukanire mu mahanga. Aravuga ati ninje mukuru kuri we. Ibyo bintu sinzi niba bya nta nubwo yabitekerezaga. Imana rero yo kabyara, Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, Imana kuko idutekerereza ibirenze, iravuga ngo kurikije ukuntu ntekerereza Aburahamu kumugirira neza, ntabwo ndamuteranya na Loti, ariko ndateranya abashumba babo bagirira n'intonganya. Nibatongana abashumba
Loti araja kuwiyama kwa Aburahamu. Aburahamu nawe aravuga ati dutandukane. Intandaro ituruka ku bashumba, ngo bari bafite amatungo menshi, nahoze mbisoma ngo igihugu kiba kibaye gitoya kubw'amatungo menshi. Amatungo yabo niba yarahuriye ku iriba, niba yarahuriye mu ifamu, abashumba babo ngo barebana nabi. Bibiliya yavuze ngo baratongana. Ngo batonganye, menya haravuyemo n'intambara. Ngo abashumba ba Loti baja kubwira shebuja ngo abashumba ba Aburahamu batumereye nabi. Loti ngo agira uburakari bwinshi, aragenda abwira Aburahamu, aramubwira ngo abashumba bawe bakoreye urugoma abashumba banje. Ubwo Imana iri mu ijuru rimeze nk'umutoza uri hariya ubikurikirana. Ngo Aburahamu abonye ukuntu Loti yarakaye, aramubwira ngo mugenzi wanje, ikintu ndashaka nuko tuvugana nabi turi abavandimwe. Uhereye none kuva igihe twahagurukiye ntabwo burira tudatandukanye. Uyu munsi dutandukana. Nujya iburyo ndaja ibumoso, nujya ibumoso ndaja iburyo, nujya iburasirazuba ndaja iburengerazuba, nujya amajepfo ndaja amajyaruguru. Ngo muri icyo gihugu aho bari ngo hari imisozi yitwa Kanani, ngo hakaba n'ikibaya ngo cyitwa Sodomu. Ngo mu bintu byoroheye Loti, ngo nukumva Aburahamu avuze ngo hitamo mbere, aho nguhaye pasi. Loti ngo aravuga ati ariko uyu musaza yewe abarokore nta bwenge pe. Ubu se urambwe ngo mpitemo iki kibaya cyanshika? Iki kibaya nicyo mbisemo. Harebye aravuga ati iki kibaya kizera imyaka, iki kibaya kizabamwe umuceri, iki kibaya kizabamwe ibigori, iki kibaya kizeramwe amasaka. Aravuga ati iki kibaya ngihisemo. Aburahamu ngo yahise ahindukira, ngo abona hasigaye imisozi. Kandi ngo iyo misozi urabibona nyine muri biriya bihugu ni ubutayu. Ngo akabona ni ubutayu n'igiti ntikihafata. Aravuga ati uyu muhungu ko mubwiye ngo ahitemo mbere, kandi yaraje asa n'umuyede wanje, asa n'unkurikiye, ari nje Imana yahamagaye, none nkaba muhaye pase mbere agahitamo ikibaya. Iyi misozi nzayibamo nzarya iki? Ngo ariko mu gihe yerekeza amaso kuri iyo misozi, ngo yumva ijwi mu bitugu by'Imana. Imana yumva ivugiye mu bitugu bye, iramubwira ngo wirebe iyo misozi ngo ugire ubwoba, komereza kuzamuke kuri iyo misozi, niho nzaje amanukana nsura isi. Kuri iyo misozi niho nzaje amanukana nje gusura isi. Ndaje nkuramutsa buri mu gitondo. Aburahamu aravuga ngo ahantu Imana inyerekeje ntabwo ari habi. Ahita akomereza ko kuri iyo misozi, ngo ageze kuri uwo musozi ngo awubakaho ihema. Awubakaho ngo niba hari ibintu byakoze Imana ku mutima, no kubona Aburahamu atandukanye na Loti. Imana yaranezerewe cyane. Reka mbabwire bene data, haleluya. Niba hari ibintu byakuviramo ubuzima bukunejeje, nukuba hari ikintu wakoze cyanejeje Imana. Muyakome cyane naya nyirayo. Kimwe mu bintu bikomokamwe ibikunejeje mu buzima bwawe, nukuba hari ikintu wakoze cyanejeje Imana. Bibiliya iravuga ngo Aburahamu azamuka muri uwo musozi, agezeyo ngo asangayo ahantu mu kibanza ngo hari igiti cyitwa Mamure. Ngo ahita habamba ihema. Akimara kuhabamba ihema, ahabanayo n'umugore we Sarayi. Ngo baraharara iryo joro ritaraca. Imana yariheruka kuvugana na Aburahamu mu gice cya 12, yongeye kumuvugisha mu gice cya 15. None mu gice cya 15 niho Imana yaje muri uwo mugoroba yatandukanye na Loti. Iramubwira ngo reka Sarayi aba ateka, uze hanze tuganire. Aburahamu ngo azasohoka, yumva Imana iri kumuganiza. Iramubwira ngo arararama. Iramubwira ngo hejuru hari kati n'inyenyeri ati zibare.
habarati imwe, ati hahise haje izindi, ati 5, ati 10, ati 50. abwira Imana ati kubara sinabishobora. Iramubwira ngo ni ku rubyaro rwawe ruzagira gute? Ruzanga. Aburahamu ngo abasubiye mu nzu, abwira Sarayi ati tera haleluya. Sarayi ati ntere haleluya y'iki? Ati rabivuze. Ati vuze ibiki? Ati ko tuzabyara. Ati bivuze mu ruhe rurimi? Ati mbaza inyenyeri. Sarayi ati ariko niko mwabaye, none inyenyeri ni abana? Ati karibu ku meza twirire uyihorereyo, niko yabaye. Bararya, ariko Aburahamu yari yabaza inyenyeri. Nguko kutikiriza iby'Imana yavuze kwa Sarayi kwacaga intege Aburahamu cyane. Ariko Aburahamu Imana nayo ikamwongera vitensi, Imana nayo ikamuvugisha kenshi. Haleluya. Aburahamu ngo Imana yamwongeraga imbaraga zirasaguka ku ntege. Sara aramuca, hakagira n'ikintu gisaguka. Kuko Dawidi muri Zaburi ya 23 hari umurongo umwe yavuze ngo asubiza intege mu bugingo, asubiza intege mu bugingo bwanjye. Barongera babaho, hashize iminsi ngo Imana ibona Aburahamu acitse intege, irongera iragaruka kandi iramubwira ngo ngwino tujane ku Gisenyi, tujane ku Kivu. Ubwo impamvu mvuze ku Gisenyi nuko mu Rwanda benshi ariho tuzi hari umucanga. Ngo bagezeyo iramubwira ngo yora umucanga, arayora. Iramubwira ngo ufite umucanga ungana iki? Bari uwo mucanga. Aburahamu ati keretse nkubaze ku biro cyangwa ku mafuso, umucanga bawubara gute? Imana itubara umwe umwe. Aburahamu ajugunya hasi ati nta wawubara. Imana iramubwira ngo uko ni ku rubyaro rwawe bizagorana kurubara, ni ku rubyaro rwawe kurubara bizagorana. Aburahamu agaruka ari mu mavuta, ageze mu rugo abwira Sarayi atongera utere haleluya. Sarayi ati habaye iki? Ati yongeye ibisubiramo, yongeye ibisubiramo, yongeye ibisubiramo. Yakubwiye kera niyo yongeye kuvuga, ibyo yakubwiye byose zabikora. Yosefu ari kurotora inzozi za Farawo, yaramubwiye ngo warose inka zibyibushe n'izinanutse. Atubona izinanutse ziriye izibyibushe. Farawo ati yego. Ahita amubwira ngo kandi izo nzozi warose wazirose ubwa mbere, ubwa kabiri zirongera ziragaruka. Farawo ati yego. Aramubwira ngo impamvu zagarutse, muvuge ngo amen iyo mpamvu nyibabwire. Impamvu zagarutse nuko zikomejwe n'Uwiteka. Ndagutangariza ko iyi Imana ivuze ikongera ikavuga, ubwo ibiteyeho kashi. Abantu bafite ibintu Imana yavuze bwaca ikongera ikabisubiramo, mutere haleluya. Ibyo bintu iyo bivuze ikongera ikagira gute? Ikabivuga, ikabisubiramo, ikabisubiramo, niyo yongeye kuvuga. Haleluya. Imana yavuganye nawe ku nyenyeri, irongera ivugana nawe mu kubara umucanga. Iravuga ngo urubyaro rwawe bizagora kurubara. Mana ishimwe. Aburahamu abwira Sarayi, aramubwira ati yongeye kubivuga, yongeye kubivuga. Aravuga ati kandi kurikije amavuta mfite none mvanye mu cyumba cyo kwa gatatu, ndanyarukira hirya nkoreshe beriso. Aravuga ati ndarema isoko ntahane po ibisurubete senda bibura nitwa Aburahamu. Hari abantu bazi guha agaciro icyo Imana ivuze bagahita babishyira no mu bikorwa. Niyo yonyine yo kwizegwa, niyo yonyine yo kwiringirwa. Iyo ibivuze biraba, iyo itegetse birakomera.
niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa, iyo ibivuze biraba, iyo itegetse birakomera. Muyihe icyubahiro we. Niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa, iyo ibivuze biraba, yategeka bigakomera. Tera haleluya niba ubyumva. Lokalamonia sifasima. Niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa, iyo bivuze biraba, yategeka bikagira gute? Bigakomera. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Haleluya. Ukwiye kumva ijambo gahita urishira mu bikorwa. Aburahamu yahuye n'ikibazo benshi bari hano bagiye bahura nacyo mu buzima bwa buri munsi. Ndagira ngo mbabwire bene data, iki kibazo turaza gusoza tugisengera, turaza gusoza tusenga. Ola moi badinai agitaha akiri mu mavuta yo kugura beriso n'ibisurubeti n'igishora na nishakoshi na po byangombwa by'uruhinja, ngo yasanze shitani yabambye ihema ku mugore we. Agihinguka akiri muri ayo mavuta, akibwira Sara ati tera haleluya ngo ubwire ibibaye mu cyumba cyo kwa gatatu Betesida. Sara yaramubwiye ati ahubwo ibyo byose jugunya hariya, iyo wiriwe simbazi. Ati nanje aho niriwe mu mipango, kandi yanje nayipanze neza. Ariko akoma uzi kugira ngo Imana yirirwe gutoza na shitani yirirwe atoza wawe, ubwo iyo match murayikinira he? Ariko niba hari match mbi, Mana we. Nigeze kubona famiye imwe bafana umupira, umugore afana Aperi, umugabo afana Reyo. Reyo yatsinda, umugabo agahaha inyama, yazigaza mu rugo, umugore agasanga yarakaye ntaziteke. Ati teka nazizanye. Umudamu ati mwatwibye eski. Tibendo mwaduka ati teka ndacari mfite isereri y'ibintu mutoza nako umusifuzi yadukoreye. Inyama zikarara bataziriye kandi umugabo yazihashe. Aperi yatsinda, umugore nawe akazikopesha nta nayo afite. Akabwira kuri bushira ati muntemere umugabo nahembwa tuzagira gute. Bakamwandika mbwakayi, umugabo akabona umugore yazizanye, ati karibu kumeza umutwaro. Umutwaro ati ngiye nkurikije ibibazo mfite, uriya muntu wateye irakufura nabi. Ati no kujya byananiye, akarara ataziriye kandi umugore yazikopesheje, ari umugabo uzagira gute? Uzazishura akarara atagize gute? Ataziriye. Mana we. Igihe cyo kwishura rero bahamagara umugabo batishura ati niza tariki zinga, agasanga niho match yagize gute. Akavuga ati niba arizi sinda zishura kuko ntabwo nta naziriye rwose. Abafana b'abahanga babazi n'amatariki match yagize gute yabereyeho. Bagira ibibazo, bahamagara abantu bakuru ngo baje kubunga, bagiye gusenya urugo kubera amakipe. Umuntu rero umusaza mukuru arabareba arababwira ati rero ikibazo mwagize mufana ikipe zitandukanye, kugira urugo rwanyu rumere neza mufana ikipe imwe. Mufane. Bararebana bati turafana iyi. Umugabo ati nje sinareka gufana Reyo, umugore ati sinareka gufana Aperi. Umusaza arababwira ati mufane Yesu. Mufane Yesu, mufane Yesu. Aravuga ati nubundi urara udasinziye iyo Reyo yatsinzwe, nawe urara udasinziye iyo Aperi yatsinzwe. Mufane Yesu niwe udatsindwa.
Abantu dufana Yesu mutere haleluya, ni udatsindwa, ni udatsindwa. Hari umukecuru umwe w'iwacu yarambwiye ati nje niyo byasaba kwisiga amarange kubera Yesu nayisiga. Yesu niwe wenyine uje mu kibuga tukizera intsinzi match itaratangira. Muyakome cyane naya yo mashinaye. Zindi kipe zose abantu bari kubetinga bari gusha mu gikombe cy'isi, ariko abantu bayatanga kwa Yesu ntituzasha, kuko twebwe ibyo dukora turabizi. Ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Abantu mutazicuza ko mwakurikiye Yesu muzamura ibiganza. Haleluya. Nzafata ibimugisha Imana, mbigira impamvu yo kuyegera. Nzaririmba izo kunesha, ngeze ku musozo w'urugendo. Ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Ntabwo nzicuza we, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Erega agakiza kawe Yesu kapinduriye ubuzima. Wangize icyitegererezo, cyuhiriwe hagati y'ibimbiga. Bamwe barunamye baragwa, ariko twebweho turemye. Ibihe bizasimburana, bizasanga nkomeye. Simburana ubwo n'ubuhanuzi ku buzima bwawe. Icyiza cy'umunsi mwiza, ugusingira inkuru yishimwe. Nakuye amaso ku bisi, nayerekeje ku biri hejuru. Ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zifatika. Ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza kugukurikira. Abantu mutazicuza muzamura ibiganza. Mfite impamvu zifatika. Ntabwo nzicuza we, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza kugukurikira, ariko twahisemo neza ma. Mfite impamvu zibifatika. Ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Nje nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza. Ariko ma, nje nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza. Umuntu mwicaranye mukomanga umubwire ngo wahisemo neza. Abantu mwahisemo. Nje nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza. Nzafata ibimugisha Imana, mbigira impamvu yo kuyegera. Zaririmba izo kunesha, ngeze
musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika. Abantu mutazicuza mutere haleluya haleluya ntabwo tuzicuza. Lelo maidala fasiforia twicaye ahantu tutazicuza ko twahicaye. Haleluya. Turi mu bintu tutazicuza ko twabayemo. Turi ahantu tutazicuza ko twahabaye. Imana nihabwe icyubahiro. Himbazwe. Imana nihabwe icyubahiro. Imana nihabwe icyubahiro. Nagira ngo mbatangarize ko abataraha bari ahandi, abatari muri ibi bari mu bindi, ariko nitwe twenyine turi ahantu tutazicuza. Tutazicuza. Turi mu bintu batazigera baduha pole. Turi mu bintu batazigera baduha pole. Mu yandi magambo muvuge ngo turi mu nyungu. Mutere haleluya. Haleluya. Turi mu byunguka. Narebye zirangoma mbona nta muntu uhari, mba mvuze ngo imbere yawe n'ibyishimo bisa, abagusenga ntacyo bazabura, nyabunama duhindukire utwuzuza urukundo. Imbere yawe n'ibyishimo bisa, abagusenga ntacyo bazabura, nyabunama duhindukire utwuzuza urukundo. Mana dukunda ye. Iki kirarane muzakimvamo, renedeni mungiyemo, ariko abakiri hano haleluya. Begira ngo turi ahantu tutazicuza. Imana twicaye imbere, Imana twiriwe imbere, igira imbabazi nyinshi. Umwe mu mutungo Imana itunze mwinshi ni imbabazi. Imana ni umutunzi w'imbabazi. Imana ntabwo itunze inka n'intama, ntabwo ari umworozi w'inkoko. Imana ntitunze amafaranga, ntabwo ari umuvunjayi. Imana itunze imbabazi, kandi izo mbabazi nizo zituma tudashiraho. Izo mbabazi ziri mu bintu bitwicaje aha. Haleluya. Mu byangombwa bitatu Imana iha umuntu wiriwe mu nzu yayo. Bitatu Imana iha umuntu wiriwe mu nzu yayo. Muvuge ngo amen mbibabwire. Icya mbere iguha imbabazi, icya kabiri ikaguha imbaraga, icya gatatu ikaguha umugisha. Haleluya. Ibi bintu ntugire na kimwe usiga. Iyo umuntu yavuye mu rugo akaza mu nzu y'Imana, Imana imuha imbabazi, ikamwongera imbaraga, ikamwongera umugisha. Muyakome cyane naya nyirayo. Nahabwe icyubahiro, nahabwe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Abraham atasha ari mu mavuta yavuye, yiriwe mu cyumba cyo kuwa gatatu, ngo asanga umugore we nta niba ture yagiyemo. Akihagera ati yabivuze. Sara ati yavuze ibiki? Ati bisubiyemo. Ati subiyemo ibiki? Ati ravuze ngo gahunda yo kubyara irahari. Sara toya, namaze gusasa kandi na Hagari namuteguye, ndakusabye wowe ntitayo wiriwe cyaha ukomeze hariya muri shambure, ugenda ujyamane na Hagari. Namaze kubipanga mu mipango ko umwana Imana yavuze ariho ari uzamubyara, naho nje ndashaje. Mu bintu byagoye Aburamu,
nibyo bintu Sara avuze. Aramubwira ati ubwo ibyo nabikora. Sara ati ahubwo urukunkereza. Ihute, Hagari we yagezemo ni wowe uri gutinda. Aburahamu ati ibyo nkabikora. Ihute ariko muravayo nasize amazi muri dushe mukaraba mbakira ku meza wowe na Hagari. Aburahamu ngo arabyanga ari iki kigeragezo cy'umuntu mubana. Watsinda iby'abandi bari kure ariko icy'uwo mubana gupfa kugitsinda biragoye. Ikigerageza cy'uwo mubana ngo birangira Sarayi aterura Aburahamu amutimba hasi aramubwira ati caha. Aburahamu ngo uko agize agatoka ati caha abaragiye aryamana na Hagari. Niyo mpamvu mubona Imana ntigira amatiku na Bibiliya nta matiku abamo. Aburahamu nubwo ajyamanye na Hagari agahita amutwikinda, ntabwo Aburahamu yigeze aca Sara inyuma, yamuciye imbere. Icyo cyaha mutazakimubaraho. Yaramubwira ati caha ndeba. Ubundi umugabo iyo yabyaranye n'undi mugore ahandi ku wundi akabyaramo umwana bavuga ko yaciye umugore we hehe ko mwabisomye. Aburahamu yaciye Sara inyuma, ariko mwajya murakemura urubanza nta marangamutima musizemo. Yamuciye inyuma, yamuciye he? Yarabimwisabiye ati nkorera uwo muganda, nkorera ako kazi uze nguhe felicitation musoje. Wowe genda ariko nkorera ko kantu ibaze nawe. Aburahamu ati mbikore koko. Ihute ariko wakerewe. Aburahamu ati ariko madanda kibazo kizavamo, ariko ikibazo niwe ho bireba. Wowe genda ubinkorera. Ajyayo. Kigaragaza cyo mu bana. Ajyayo arabikora. Hagara itatwitinda. Reka mbabwire, ibi bintu Sara asabye abona ari mukuri, mu minota mike biraba biri kumuriza. Hagari ngo yahise atwita, kandi atwita urwo rugo rukeneye umwana. Inda y'amezi 2 yarayiturumbuye ayigiriye 7. Akajya agira cya Sara ngo mu bintu byamugoye nuko bwira Hagari ngo aje kuzana amazi. Haga karame ya kuzana amazi yabuze ja ku mugezi rusange. Hagari ati wowe wajyayo. Ati ye atari nje nawe nyirabuja wundi nini. Ego Hagari ati byura cyabijyamo. Ati wose ndacyari umuja hano ndi madamu. Sara ati ngo iki je kuyazana nutayazana urorere. Ngo Aburahamu ataje asanga Sarayi amatamagezi. Ati bite ko wabyimbye nk'igipiriso. Aravuga ati ibintu umuja yakoze mutuma amazi yange ngo ari njuje kuyazana. Aburahamu ati none byagenze bite? Ati nababaye yewe ndagira ngo nje nawe uyu munsi utangaza umuja na nyirabuja wabiwe. Ati none se byagivuye kuki? Ati nyine namutumye arambwira ngo ndarajya kuzana amazi ngo atanyerera ngo agakubita umwana hasi. Aburahamu ati none se si ukuri? Sarayi ati ye ibyo yakubwiye nuko nese nyeneye kandi atwite urumva wari kujyayo wewe udatwite. Sarayi ngo ahitararama ahekenya urutoki. Iyo umunyeshuri ari mu kizame isomo rikamunanira ahekenya igifuniko cy'ikaramu. Sarayi arararama ati subiramo numve. Ati nyine ntabwo yari kujyayo atanyerera ka umwana agahubangana. Sara arababara. Muzasoma ijambo Sara yavuze ababaye. Yaravuze ngo ukuguhemuka ninjye kubayeho, ninjye wabikoze. Ngo Sarayi ngo Hagara asuzugura Sara. Sarayi aramusuzugura Hagari ngo kugeza ubwo Sara yafashe umwanzuro abonye ko ataye agaciro imbere ya Aburahamu, ataye n'agaciro imbere ya Sarayi. Sarayi ngo nako imbere ya Hagari. Sarayi akora ikintu gikomeye. Murahari ngibabwire
murahari ngibabwire yakoze nk'icyo wakoze uyu munsi ngo yahise aje imbere y'Imana aravuga ati ngiye gusenga ibi bintu biri iwanje bidasobanutse ariko icyumba ni cyiza cyo kuwa gatatu Mana ibintu biri iwanje bidasobanutse ngiye gusenga ngo ageze imbere y'Imana namukunze nawe ngo yayibwije ukuri yateye ivi hasi aravuga ngo Uwiteka ntubare icyaha ku mugabo wanje ntubare n'icyaha ku muja wanje abari nje ukibaraho abari nje ubu tuvugana mfite ikibazo iwanje mu rugo ko ntakiri madamu wuzuye umukozi wo mu rugo ansuzugure mbere yuko umutware wanje ambwira ko atasha abanza kubibwira umukozi. Ibi ni ibintu papa arararama Uwiteka we ntabara ngarurira agaciro mu rugo rwanje. Mana ijya yumva gusenga Mana ijya yumva gusenga ndabizi Mana ujya wumva gusenga Mana ijya yumva gusenga Mana ijya yumva gusenga Mana ijya yumva gusenga Mana ujya wumva gusenga Mana ijya yumva gusenga Mana ijya yumva gusenga Mana ijya yumva gusenga. Amanza kwemera intege nkeze amanza kwemera uruhari rwe yabigizemo ibyo bintu. Imana yamubwira ngo idekarare wemere intege nke zawe wemere n'uruhari rwawe uri nyirabayazana w'ibyabaye iwawe. Sara aremera aravuga ngo abari nje bibagwaho ubimbabarire. Imana iti ndabikubabariye ushaka ko nguha agaciro mbanjije hehe? Aravuga ati banza kumukozi banza umunyemereze ko ndi mabushe. Imana iti taha ndabimwereka wowe taha ndabikora. Turashimira Imana ko turava Imana ibikora ariko Mana turava hanga ibi bintu birakoreka mu izina ryande Yesu. Ta ejo Hagari ntabwo azongera kugusuzugura ngo bukeye Sara yavuye mu cyumba cyo kuwa gatatu hano ngo ageze mu rugo ngo Imana iteramo umutima Hagari aja kuvoma. Ni mu butayu rero ngo yikoreye ikibindi cy'amazi yakikoreye ari mu butayu wenyine nta hantu nta ninki ngo yumva ijwi rivugiye mu bicu riramuhamagara Hagari muja wa Sara. Hagari atubona indi utaramenye ibyabaye uwo ninde se utaramenye none se bari baramenye ibyabaye wakoze ubukwe ibyabaye ko byabereye nyuma y'amarido ibyabaye ko byabereye muri shambure ninde wari urabimenye? Ibyo tumenya nabakoze ubukwe naho ibindi muvuge ngo ntitubimenye. Hagari yaratangaye ninde utaramenye kubu ntakirumuje. Ijwi rirongera rirahamagara ngo Hagari muja wa Sara. Hagari arararama yumva riturutse mu bicu aritabatira Buni hati nigiki cyatumye usuzugura nyokobusha genda wemera ibyo gutegeka byose nubwo utwite unari umukozi tuzongera gusuzugura nyokobusha. Genda wemera ibyo kugirira nakubwira ngo hati ibirayi ugire gute nakubwira ngo zana amazi ugire gute nakubwira ngo koropa ugire gute nakubwira ngo torosha ugire gute abafite ibikumwe mugire guki ngo umusaruro uva mu masengesho ngo umwanzuro ukomoka mu mavi. Turashimira Sara utarayobotse inkiko cyangwa ngo aje kuri ribu akaza hano bigakemukira hano. Ibintu byinshi bikemukira hano bikorohereza inkiko bikorohereza iki ko mfashijwe ndabe. Haleluya! Ndagira ngo mbabwire bene data mwagize neza mwe mwayobotse Imana. Ni Imana ikemura ibibazo. Abantu tubana n'ababwiye ngo gusenga ni intwaro ibona insinzi idasenya ibikorwa remezo. Ago mubyumvisha ariko murabyumva ni mujya. Gusenga ni intwaro ibona insinzi idasenye
izindi ntwaro zose zo mu isi bakoresha bisi iyo bari kurwana zisenya ibikorwa remezo, ariko iyo bakoresheje icyo bita gusenga ubona intsinzi, nta bikorwa remezo bigize gute, yego mama, byangiritse. Muyakome cyane na nyirayo, uwo nguwo niwe mvuze. Imana imumugishe. Reka nshaka uko dusoza. Birangira rero ihereye kuri Hagari, ageze mu rugo yemera ko Sara ari mabushi, ngo buke mu gitondo arabyara. Hagari abyaye, ngo Aburahamu agura ibisurubeti, agura iki, umwana arambara, ngo Hagari akaja yanika imyenda y'umwana. Imana kuko yari isanzwe iganira na Aburahamu kenshi, umunsi umwe iri kumuganizira maze tibiteze Aburahamu teni sawa iwawe ati bimeze salama, ati ko nahanyuze zinkababone ibisurubeti bitoya, buriya kiriya gisurubeti cyanitse ku mugozi ari weho hari Sara ari Hagari igikwirande, ko nabonye imyenda y'uruhinja kandi mwese nta mwana nari nazana hari. Aburahamu ati haba umwana uvu waheze, nkamukuye hehe ko ntarabaho umwana, ati burya nyine waratinze turiyaranja ubu dufite umwana wahe, ati nyine ukuntu yabonetse urumva, nyabona ntimugatunga ibintu bizabagora Imana gusobanura aho byavuye. Kubisobanura biramunanira. Imana iramubwira iti rero intege nke zawe ndazikubabariye, ariko ikintu ntarakubabarira ni ukugira ngo uriya mwana agume hariya. Irukana umwana na nyina. Nza nuwo navuze, nza nuwo nagize gute, nza nuwo nagize gute. Ntabwo uwo navuze azabana n'uwo ntavuze. Cyo ngondera Imana ni inyangamugayo. Uwo mwabonye mwiyaranjije, ndashaka kuzana uwisezerano ngo mu bintu byagoye Aburahamu nibyo bintu, ariko ngo Sara ari yitebye aja mu cyo kuwa gatatu abibwira Imana, abwira Imana ngo nje namubwiye ngo amwirukana aranga, ariko wowe mumbwirire papa. Reka mbabwire ibintu uzabwira umugabo ukabona ntari kubyumva, uzabwira Imana imukubwirire. Nuvuga ibintu ukabona umuntu ntari kubyumva, uzabwira Imana igire gute. Imana irahita ibimubwira ngo buke mu gitondo amupfunyikira imvumba, aramubwira ngo genda wowe n'umwana wawe. Hagari aragenda n'umwana we, ibindi Imana izamukorera ntibabibaze Sarayi, ariko ngo buke mu gitondo amaze kumwirukana, ngo Imana ivugana na Aburahamu live, iramubwira ngo ngaho noneho itegure. Kindi kigiye Sara ntabwo azaba yitwa Sarayi, azaba yitwa Sara. Nawe ntuzaba witwa Aburahamu, uzaba witwa Aburahamu, kandi azabyara umwana w'umuhungu. Ngo Sarayi araseka, ngo yari yatekeye abashyitsi abamarayika, arababwira ati mujye mwigendere n'abatari mwe barabihanuye, ariko turashimira Imana ivuga none. Ntabwo iravuga ibisanzwe, ivuga ibyizakora. Iravuga ngo ni igiki gisekeje Sara, akibaza ngo koko. Bibiliya ivuga Aburahamu iravuga ngo yari yarapfuye ku mubiri, umubiri we wari warapfuye. Aburahamu yari amaze imyaka 100, Sara afite imyaka 90. Mpamvu twavuze ngo ku Mana biracyashoboka nuko nta hantu na hamwe ku isi, nta bushakashatsi na bumwe ku isi bwakwemeza ko umugore w'imyaka 90 yasama inda. Wenda umugabo w'imyaka 100 yabyara, ariko umugore wa 90 ntabwo ashobora gusama inda. Ariko ku Mana biracyagira gute? Ku Mana biracyashoboka. Bibiliya yavuze ngo bukeye mu gice cya 21 ngo bukeye Uwiteka agenderera Sara nkuko yavuze. Kuko yagize gute? Ngo igihe kigeze Sara asama inda ya Aburahamu, ayibyaramo umwana w'umuhungu, amwita Isaka nkuko Imana yabivuze. Turashimira Imana twicaye imbere itabesha, twicaye imbere yivuga bikaba yategeka bikagira gute, bikakomera. Imana nibaha umugisha. Reka tunihute
babwire ko aba bakobwa ba Selofuhadi bari baje nkuko natwe twaje, ngo baraburana, ngo bari barebye mu gitabo kirangamimerere, ngo bareba kuri mapu y'abantu bazahabwa gakondo bageze Kanani, ngo basanga bo ntibahari. Barabaza ngo kuki mwadukuye ku rutonde kandi natwe data avuka muri uyu muryango wa Yosefu? Barababwira ngo mwebwe ntabwo muri abahungu, muri abakobwa. Abaza ati kuki mwatwima gakondo kandi data nta bahungu yabyaye? Ngo barababwira ngo amategeko niko avuga ya Mose, ntabwo abakobwa babona umugabane muri bene wabo, nta bagabana umutungo wa se. Ibaze nawe ibintu byari bigiye kuba n'amahano. Bari bagiye gufata umutungo wa Selofuhadi bakawugabanya abana bo mu yindi nzu kandi abakobwa be bahari. Tuvugire rimwe ngo birababaje. Kandi uko niko abakobwa ba kera mu Rwanda naho byari bimeze. Mu Rwanda iyo so yabaga atarabyaye umuhungu, mwarashingirwaga umutungo wanyu ugahabwa abana bo kwa so wanyu. Ibintu bibabaje cyane. Ubu mubona amategeko y'igihugu cyacu ahuye n'aya Bibiliya neza cyane, birahuye neza. Iyo usomye iri jambo uhita urihuza n'umwanzuro wa perezida w'igihugu cyacu, nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Yaravuze ngo umukobwa agomba kugira umugabane wabo, umukobwa agomba kugira umugabane, nawe ni umwana nk'abandi. Uwo niwo mwanzuro Imana yafashe. Iravuga ngo aba bakobwa baraburanye kuva mu rukiko rw'ibanze, baratsindwa. Bageze mu rw'ikirenga kwa Mose nawe arababwira ngo aho mwatsinzwe hose nanjye ntacyo nabikoraho, nuko bigomba kugenda. Aba bantu baciye uru rubanza bifashishije amategeko nabahaye, none nje muje kuburana biki? Abakobwa baramubwira bati ubwo nawe mu rukiko uyoboye turatsinzwe. Mose ati mwatsinzwe kare. Abakobwa bati sawa, ubwo dutsinzwe hano rero rujanira Imana turebe ko nayo turatsindwa imbere yayo. Abakobwa ngo bajurira mu rusesimanza, bajuririra hano twicaye. Natwe iyo twicaye hano tuba twajuriye. Tuba twagize gute? Twajuriye. Ibyanze mu miryango, ibyanze mu mategeko, ibyanze mu isoko, ibyanze mu rugo, iyo twaje hano tuba twajuririye hano. Ngo urubanza rwabo Mose arababwira ati mwe mugumye aho nduhereza Imana. Ngo akirugeze imbere y'Imana aravuga ati ndebera da, aba bakobwa ni bazima, ndebera ibyo bari kuburana. Uwiteka ati ahubwo nimwe mutari bazima. Aba bakobwa si bafite ikibazo? Abantu bahereye mu gitondo bandamya, bampimbaza, bandura amaturo, basirimba, babyina, batamba. Ubwo se aba bakobwa bafite ikihe kibazo? Mose ati ubu bafata umugabane pe. Uwiteka ati ahubwo uretse nabo n'abandi bazavuka bameze nkabo. Iryo sengesho ry'aba bakobwa rise rigirira umumaro n'abandi bazagira gute? Imana iramubwira ngo utangaze itangazo mu Bisirayeli bajye baha umugabane umukobwa wese wagize gute, wavutse se nta bahungu yabyaye. Uhereye none bihinduke itegeko. Ndagira ngo mbabwire ko isengesho dusenze uyu mugoroba rizagirira umumaro n'abandi bazaza. Nugusenga isengesho rihoraho, nugusenga isengesho n'abandi bazakoreramo, bazavukiramo, bakigiramo, bakazakoreramo akazi, bakazaboneramo pansiyo. Turashimira Imana ko isengesho dusenga ritameze nka mitiyu. Ni isengesho rihoraho, rikomeza gukora n'igihe uryamye, n'igihe ubyutse riba rikora. Ni isengesho umuntu yigiramo, ni isengesho umuntu aboneramo akazi kandi akazakoreramo n'akazi. Ni isengesho rihoraho. Uyu mwanzuro w'aba bakobwa Imana yaravuze ngo bihindutse itegeko. Ibintu basabiye n'abandi bazaza. Niko Yesu yasenze. Yasengeraga bamwizeye, agasengera n'abazagira gute? N'abazamwizera. Bibiliya twasoreje ku ijambo marayika yabwiye Mariya ngo agiye gusama inda abyara umuhungu. Niba hari ibintu bitafashije Mariya yabwiye marayika ati winyicira ubukwe.
winyicira ubukwe ntabwo byashoboka. Unaniwe kumbwira yuzantwerera, jewe nasohoye invitation ya sheri wanje witwa Yozefu, ukumbona dufite ubukwe, none utangiye kumbwira ngo ngiye gusama inda mbyara umuhungu, ndasama ntarashaka. Ibyo bintu bibaho. Ngira niba ubukwe uzabutaha wenda dutwerera amatente. Marayika aramubwira tugiye kubyara umwana w'umuhungu. Mariya jimbaka aravuga ngo byashoboka bite? Ndagira ngo mbatangarize ko abantu benshi muri iki cyumba bose nubwo bicaye bari muri byashoboka bite, bari muri ntibishoboka. Nubwo ndi kubisaba Mana sinzi niba byashoboka, ariko ibyo ubona bitashoboka turi ku ijambo rivuga ngo ku Mana biracyagira gute? Ku Mana biracyagira gute? Mariya rero anteye ibyishimo cyane ngo ashatse guhakana, ashatse no kwerekana impamvu bitashoboka, naho kumbi aba yaguye mu mwanzuro neza. Muhaguruke mbabwire uko Mariya avuze ibintu bikomeye cyane. Abantu muri gutinda guhaguruka, kandi nshaka kuvuga uko Mariya avuze, nshaka kubivuga muhagurutse. Imana nihabwe icyubahiro. Muzamure ibiganza duhe Imana icyubahiro. Marayika abwira Mariya ko agiye kubyara umwana w'umuhungu. Mariya aratsembye, arahakanye, agiye kwanzura umwanzuro ukakaye, asa n'ubivuga, asa n'ugiye no kuja muri kamere. Aravuga ati giye wahereye uvuga ko ngiye kubyara umwana w'umuhungu, ati ngukurira inzira ku murima, uko mbona sindaryamana n'umugabo. Marayika ati yo niyo turufa ahubwo ikubayeho, ahubwo zitwebwe twari gushaka indaya. Indaya ziniyo yari kuzabyara uwo muhungu. Kuba utarajyamana n'umugabo uri umukobwa, mfasha mvumurokore arayijya ati nibyo byiza. Ngiki cyangombwa cyuzuye cyahesheje Mariya kubyara uyu mwana. Kandi mu gihe wari guhakana asa naho arakaye, avuga ati ngewe ibyo kubyara sindajyamana n'umugabo. Kandi n'amategeko yo muri iki gihugu, umukobwa utwaye inda bamwicisha amabuye. Mategeko ya Mose niko avuga. None bagiye kunyica ndabakora ubukwe. Marayika aramubwiye ati humura Mariya, kumutwita uyu mwana ni umushinga w'Imana. Gutwita uyu mwana bizaguhindura umusitari. Mana ishimwe. Gutwita uyu mwana bizakugira umuntu udasanzwe, uzasingizwa ibihe byose. Gutwita uyu mwana. Mariya aravuga ati none niba uyu mwana mwabuze umuntu umubyara, mwamuha mubyara wanjye Elizabeth wo mu Rukiga ko amaze imyaka n'umugabo we batabyara. Murarinda mwaho umukobwa umwana umugore ahari washatse kera. Uyu mwana ndamutaransifeye, mwohereje kwa Elizabeth namubyare ni uri mu gahinda k'umwana, naho nje mpa amahoro nkora ubukwe. Marayika aramubwira ati ikimenyetso cyerekana ko atangiye guhirwa, aburi gusabira turajya turabaha ibyo basabiye. Elizabeth ubu tuvugana tumaze amezi 6 tumuhaye umwana mu nda ye. Mariya ati ngwiki twamuhaye uwe nawe uratwita uwawe. Twamuhaye uwe nawe uratwita. Mariya aravuga ati byo simbyemeye. Marayika aramubwira ati kora urugendo uje mu Rukiga. Ngo yirutse ibirometero, yiruka cyane, ngo mu gihe ari kwiruka kera mu ijuru bagejeje umwana mu nda ye. Agihinguka kwa Elizabeth, Elizabeth ahagarara mu bikingi by'amarembo, arakomera ati ati nakiye umushyitsi muhire, ati bimbikeshe ndeko nyina w'umwami Imana ngendereye. Araje araberewe. Mariya aramubwira ati mbabarira, ibintu numviye Bethesda na hano birahari. Lobanse le monde la kotaye demando lila igodi lo sele folia mondia. Dilbe
rebete tolabini ya folaoniare. Abantu muri kubyumva mutere haleluya. Regonse no paini fola igaye. Mariya aramubwira ati kuki nabyumviye Betesida nkaba mbisanze no mu rukeka. Elizabeth aramubwira ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Ahita asoza amubwira ngo kandi ahiga uwizeye kw'ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizagira ute. Mukomere Imana amashyi mwakira ijambo ry'Imana. Ahiga uwizeye kw'ibyo